nishimiye ku uza kuganira namwe kubera uburemere bw'ibyo igihugu kiba giteze kubayobozi kandi ntabwo ari abayobozi bo mu nzego zo hejuru gusa abayobozi bivuze inzego zose guhera hejuru kugera hasi cyangwa guhera hasi kuzamuka hejuru ayo mahugurwa rero yari ngombwa ayo mwanyuzemo kugira ngo abantu bibukiranye ndetse basubize n'amaso inyuma bishoboke ko hari icyo abantu babona bakavuga bati ahangaha ntabwo byagenze neza amakosa yarakozwe uburyo bwo kubikosora ni ubu ngubu dukomereza ahangaha dukore dutya ndetse tube twarushaho kuba muri hano abandi badahari birenze wowe ntabwo uri hano gusa kubera ko ari wowe uri hano kubera ko uri umuyobozi ufite abuyobora ufite n'abo hagarariye niyo mpamvu uri hano ariko wibuke inshingano nini uhagarariye abandi uri aho ngaho kubera abandi kuvuga ngo bagutoye nibo bahagushyize ibyo ukora urabikora nkawe ariko wibuke ko uri aho kubera abandi ibyo ngira ngo nitubyumvikanaho ibindi bizarushaho kugenda neza murakoze rero muzagira akazi keza hanyuma kandi turi kumwe namwe